Amazina yanjye nitwa Zuba, mfite imyaka 27. Mayira ni papa mbyara. Na Okemba we ni inshuti yo mu buto. Ubuzima mbayemo naburambiwe hakiri kare, bityo bituma mfata umwanzuro ukomeye ku buzima bwanjye. Ubuzima tubayemo bwa buri munsi bugira uko budutwara mu buryo butandukanye, ariko nyamara bamwe dufata imyanzuro bitewe na kondisiyo cyangwa se ubuzima tubayemo. Gusa iherezo rya byose birangira tugize ikiguzi dutanga ku mahitamo mabi twagize, aricyo ubuzima bwacu. Salama Kembo. Na mahoro cyane fresh na ribo. Ndabona wabituje. None se ngire ne mane kibintu byabyanze. Nese bimeze gute? Shaho turabona rukuntu bimeze mane. Ntawe urihagaze kabisa. Nyine nawe urabona ibintu byaranze karitse yambi hanye fo. Mane iyo karitse byo iranabije. Nese wowe ngo bimeze bite mane? Haribi nyine. Demokazi bisanzwe. Sha nyine Kembo nta bintu byinshi mane. Hari ibintu ndambiwe, hari ibintu ndambiwe. Urambiye bikize? Ari ibintu ndambiwe kabisa. Mana ngiye ndambiwe gukomeza kwitwa imbwa ya karitsiye no kuri kw'Imana. Umva Zuba. Zuba ngiye narakubwiye ushake perezida. Waranze. None wajya ngukorera iki? Erega mana urumva, nese kubona n'ibice biba byabuze. Ndagira gutya nagira hano natera ikiyede nacyo nkagikubita umunsi umwe. Kazi kakaba. Ejo kakaba karahagaze. Rero mana ibintu byanze kabisa. Cyane kwihangana nyine. Gusa nyine hari impamvu nyine nguhamagaye tu. Igihe hari impamvu nguhamagaye, hari ikintu nyine numva nshaka kukubwira. Mani rero. Ngira rero. Abajama bose twiganye, abo twabyirukanye, abo twakinanye biye, nawe wirebeho mani mwaransize kabisa. Ni njyewe ndatambuka avuga ngo dore cya cyane cyo kwa runaka ngo kimupfiriye ubusa. Mani ibyo bintu ndabirambiwe. Ako Zuba, ntukabyibaze. Kuko ni igihe kiba kitaragera. Mani ntabwo nabura kubyibazaho mani. Nese mbwiza ukuri, umujamo ungana nanjye gutya rukumva nkaba nk'ubu ngubu habe n'ijana mfite. Ubu se ngeze nk'ahantu nkakandagira inyanya z'abantu ntibahita bantwara amacuru. Buriya nyine. Gusa nyine umva nkubwira ikintu nashakaga kukubwira. Mani njyewe ubu tuvugana. Si wibuka ejo cyagiye ngo uhamagara kuri nakubwiye ko ari ahantu nabonye akaraka ko gucuranga nyine. Ewe, use kuko. Ose ninde kandi. Injira ntabwo wakinze. Nyo neza muzima. Ndiwe. Ndiwe. Sikuwa numvise umuntu ahondagura nkagira ngo ni umuntu nibura wikoreye icyese cyangwa jerekani y'urwagwa nzaniye. Nari ngatangaye ko atari wowe. Uri mu biki se? Uzanywe n'ibiki kandi? Ubu nandi gutembera ndi kugenda. Nta kindi mwakora usibye kwirirwa mubungera. Ese ugiye dukora iki isaza? Ubu nk'abasore b'urubyiruko mumeze nk'amwe ngo mukwiriye kwirirwa mu. Erega imirimo yarabuze, imirimo yarabuze. Imirimo se mugira ngo uzabasange mu rugo butwe. Nari ndi kugenda ngo ni zino kayisi ndi kugenda yakorana nabona n'akazi nubwo navumira n'umuntu. Wibeshye. Wibeshya, ni kangahe wahagurutse ujya gushaka akazi? Oya nari ndi kugenda. Ahubwo kwari ukwirirwa mugenda mucumba urugomo buri umwe. Aya. Wagiye kugashakira. Hirya aha ntabwo bari kubumba amatafari. Kutagiye kwakira akaci kubuka.
ahantu nyine nakoreraga urukumva mba nkubitanye no mu meri mu meri nyine aramwishimira byatari ndabibona anyakana nimero urukumva nuko nyine nagize ibyago n'agafone nako nkahita nkabura n'agakrize nako nkaba ndagatanga ariko yanyatse nimero gusa mbere y'uko nyitanga nahise nyandika ahantu nyese zuba nagucemura uwo mumere ashaka kurangira akazi ashaka kuguha akazi mani iby'akazi n'ubiretse ahubwo azampa ibirenze akazi wakina ni ibikire njye rero uwo mumere yo yaranyibwiriye ngo ukumva njye yaranyikundiye ashaka ko twibanye yanyohereje amafoto kuri ya fone ya nuza ya Kalisa ukumva mbona ahantu atuye mbona ni Burayi avuga ati ntabwo nshobora kugotwa zuba kamubwire rero ikisi iki uwo mumere bashaka ko mubana yarambwiye ati zuba ndagukunda nzaguha ibintu byose anyereka amamodoka afite anyereka amazu anyereka ibintu byose anyereka na kampani nzahita njya gukoramo ubwo rero zuba rero nanze kubyihererana kamugira inama kumusaza nawe urumva akazi ko kuba amatafari ntabwo ari akazi oya ni akazi sinavuga ko atari akazi ariko rero kuba amatafari uzi ko kuba amatafari kuri igiceri cya vende ubu cya kirumbo cyanjye kiramutse kidahitamo kidahitamo akazi ubu nakagombye kuba ngejeje muri aka kanya ureba nta kintu sindi bararindi akiri nywa niba ubona birimo si kumbona nta kintu kirimo ubona kive mwirirwa mwicaye ngo wari uje kugira gute nanjye kureba zuba nandi ku bintu ndavuze ati ubwo mbuze akazi mwino karitsiye reka nze kureba umushuti wanjye zuba ngaho murebe hano niba uri kumubona uyu ngaho umufuka ajyaho amafaranga nayo ni kopi nese ubu hari uwo ubona nese yagiye yabonye akazi akazi ni nk'ako wabonye ubu ngubu uratinyuka ukambaza ngo yabonye akazi ntabwo se niba ntabwo kandi uzi uburyo mwiriranwa niba ndangira ahantu ari ariko siranye ivumbi mfite amaguru yuzuye ivumbi ubu ngubu nagiye rero umva musore ndakumva cyane iri vumbi uvuga uramutse ugiye ugafata ipiki ugafata igitiyo nibura rikakurenga gutya uri gukora wageza nimugoroba bakagukazi naragakoze ehe ukura mu iki nagakoze nk'iminsi ibiri ariko nese urayamuhera ubyara no mu bako urashize abantu bari abakera rero umva yavuye usubu hari uwo uri kubona ahangaha ntabwo ubu nazi ko hari uburere amasaha yavuze akanze nkamuhamagara kuri telefone mba afite amayinite namubona kuko namushaka ngo dukine tudiro mbese ndamubariza yenda urebe ngo usanzwe umushakira murebe mu bindi birumbo mpamagaye n'ubundi kugira ngo nyine ubimbwire ngo ugire inama uya nta nama nshaka ariko ushobora kungira inama ariko nimba ari inama imbuza kujyayo iyo yo ntuyimbwire ase mani reka ngo wishimiye kumbona njyewe ntabwo mbyishimiye pe ntabwo mbyishimiye rero nanjye iyo mbona umuntu nyine w'inshuti yanjye nyine atameze neza nanjye birange kandi urabizi ko twatigitanye ibi zose twazikinanye ariyo mpamvu mpamagaye we banza wumve nkigerayo gutya telefone yawe izaba iregeye ntabwo uzongera gutwara moto ufite perime y'imodoka musaba kandi wabanjije tukajyana ukahanyura kandi nanjye urabizi ibi zose nakinaga twarabanza tukajyana umuntware rero oya ibyo kujyana byo bireka ahubwo wenda uzansura maze kurugeraho uzi impamvu ngubwe gutyo singira amatsiko w'uwo muntu oya bireke nicyo ngiye nashakaga kukumenyesha nicyo ngiye nashakaga kukumenyesha ahubwo mana wowe uburengeye mana wowe uburengeye ubu mubona mutaraturumbiye neza ariko se kuba dufite abana b'abasore bafite igihagararo nk'icyo beza mukaba nta kintu mutugezaho kuko ubu ngubu mwirirwa mugenda mubona koko muzimarira iki ese papa wawe ajya kwicaza ubu ngubu akakugira inama ese nubwo papa twahuriranye igihe mbyuka ngenda ndimo ndahigara ndaba ko nabona n'ayo 200 ndaba ko nabona n'ikintu cyo kurya ubu inaha yaryamye ntari inkweto njya kwiryamye ubu ugize angahe ko wiriwe ugenda
Ubungubu uyu munsi we ntakintu nabonye kabisa. Nyamara rero ubanga ndebe ko ari n'ikintu yandusha. Reka nkugire inama. Mwakagombye kugira ibitekerezo bizima. Mukareba ikizababeshaho mu minsi iri imbere. Tekereze twebwe aho dore turashaje. Tekereze. Nubundi turatekereza kuba nahagurutse natekereje nanje kuyaza uba mfite wanjye. Gusa ngo reka ngende njye kumureba nasanga naho hantu tujya. Genda ibyo ugenda shaje. Kangende nimvanze kubasezera njye kuramba mfite wanjye. Ahubwo ushaka perime y'imodoka yacu. Nanjye mbirimo. Kuko uzahita kuba umushoferi wanjye. Birimo reka. Si fresh is mara no gusubira inyuma. Nese buretse kugenda. Wabaye ngurije cyo ya desa ngo ngaho nkagira kandi mama madaje ko ndeba. Amafaranga rewa sege batwishyura kuri mwempe. Baratugaye batwishyura kuri mwempe. Ubwo ufite cyatanu hano. Kamukubita igihumbi sha. Mara bro asante wakina. Akubita. Ako mara gere ko mwere. Je ningera hari ya hano. Walai nago nzibagirwa mane. Bikuhi. Bikuhi. Uzavamo igihumbi. Cyatuma nakantu nye. Cy'idolari. Ahubwo se ntago yakohereje ngo tujye kunywa kantu. Oya we uretse wakintu. Nzakuvugisha mane kandi. Hari byinshi ahubwo buri umishe. Oya mane nasubira kubiza ibya nguhita mane. Sawa. Meze neza. Shananje meze neza ndashima Imana. Amasomo sameze gute? Okay, sha usabwa kwiga cyane rero kugira ngo ibi bizamini uzabitsinde, sibyo? Uri munsi wo gunsaba amafaranga, uwo mafaranga nakoreje ejo bundi warayamaze kweri? Ese si mugiye kwinjira mu bizamini, ntihagari ngombwa kukohereza andi mafaranga, sibyo? Urumva ibizamini bizamara igihe gitoya, ubundi nkongera nkakubona mu rugo. Yego. Kandi ndabashaka cyane bikomeye pe, kuko mfite amabanga cyangwa se ibiganiro nshaka kubaganiriza, sibyo? Mze. Ego. Sisha waje ryari? Ku buryo wasinzira gute? Nari nasinzira ese? Tanze uzi ko nurutara nkagira ngo mwaguze moteri nshyashya sinamenye. Nde jewe narindi kugona? Ampa inka data. Ubuzima bwanjye ntabwo njya ngo nta ndasinzira ariko singona papa mujye ubona abe na gato naganira koko bimeze biteze umunaniro waganariwe se umunananirwa yiriwe mu rugo igihe ubure gutekereza cyane sha mwana wanjye ntabwo ubizi uvuyeze Nibyabindi byanjye mba mvuye hirya ahangaha yagiye kureba cya kimotari cy'inshuti yanjye. Ngo akumarire iki? Tuganire nyirarwo tunashakaga kumuganiriza. Mfite amakuru nshaka kubaganiriza kandi nshaka kuyababwira muri kumwe wowe na Fifi. Sha Fifi we ntago ndamuhamagara ariko nyine nawe tumaze iminsi tumaze kuvugana mbwira yuko ameze neza. Yego.
Nizera ko ugiye gukora neza. Mbira kantu keza. Ndagukunda. Ako niko kantu keza numva muri uyu mwanya nakubwira. Yego. Kandi ntuza nkoze isoni. Sibyo mwana wanjye. Yego. Kandi urabizi ko ngukunda. Rero sawa ugira amasomo meza. Ndabategereje. Se ihoro. Nshaka kubwira abana banjye nzahera hehe. Ese ubu bazayumva? Bazayakira neza se? Ariko bazayakira kuko imyaka ishize ni myinshi kandi bamaze gukura babaye inkumi. Rero ndumva nta cyambuza uburenganzira bwanjye. Ako buri giye kubumbaza ngo bimeze bite? Wowe ntabwo ubibona byo muri uru rugo? Byaratuyobeye. Wowe umusore kuko ahubwo ni wowe nakabajije ngo bimeze bite? Mbaza ngusubize. Ese ubona udateganya ko nawe uzubaka urugo nibura rukamera neza kandi bishingiye ko wakoze iturize wivunika nicyo ubwo nari nshakaga kukubwira. Wagize agatekerezo se? Ura rero papa, ura nubwo wenda nceceka nkakwereka ko nta kintu nzi nkanyura ibintu ku ruhande ariko nyine nawe mbona warandambiwe, warandambiwe hano mu rugo. Kaba ariyo mpamvu rero nashakaga kukubwira ibi bintu. Njyewe niboneye umugore ufite amafaranga. Buretse gatoya turavugana. Oya, banza umbwire ntabwo uyu namuha umwanya. Ngo ugize? Njyewe niboneye umugore ufite amafaranga. Ugiye kuguha akazi? Ntabwo se. Abagore bafite amafaranga bose baba bagiye gutanga akazi, warindiriye kumva ibyo ngiye kukubwira. Ese wamubonye wiki? Nanone uwo mugore twahuriye ahantu aranyikundira. None rero ashaka kugira umwana mu rugo se? Oya. Erega jya uvuga ugushe ku ijambo. Nyine papa, njye ngiye gushaka umugore. Bikaba bifitanye isano n'uwo mugore se uri kumbwira? Uwo mugore nyine afite abana babiri. Niwe ngiye kurongora. None se ugiye gushaka umugore cyangwa ugiye gushaka umukobwa? Kandi nkubwira ko afite abana babiri se ugara cyane umukobwa? Mbese ugiye kumutwara umugabo we? Papa wa, nta mugabo afite. Ariko naragenze ndaho. Nicyo narindiriye kabisa. Ariko mbwira neza. Mbwira. Mbanze numve ntaza guhubuka. Mbwira. Nese ko nshobora kuba ndi kumvirana ko mbona utari kubyumva neza. None se ibintu uri kunsobanura ni ibiki? None se papa, reka mbanze mubwire. Ni ukuvuga ngo wenda nubwo udashaka kubingaragariza nk'umwana wawe ariko ngiye ndebye mbona warandambiwe hano mu rugo. Umva rero reka nkubwire. So rero mu rwego rwo kugira ngo warandeze ndakura rwose nta kintu ngushinza ariko nanone se nshaka gukomeza kukubera umutwaro no mu zabukuru zawe. None se mwana wawe, ku ishyano ryaguye ko nzi ko ubundi hari ibintu byakorwaga mbere kandi umuco ntabwo ucika. Habaga kurambagiza. Narambagije umukobwa ukamwereka umuryango, nawe aho ugiye bakakwereka umuryango. None ibyo ariko si byo byaba ko biba umuntu koko ari umusore wagiye gushaka uburyo wubatse urugo, wamenye uburyo yavunitse yarangiza akajya kurambagiza kugira ngo ajye gushaka ashaka umugore koko? Wa mugani ndi kubigutwerera kandi wumva wowe uri kwibeshyera ngo ugiye gushaka umugore kandi ahubwo ugiye kuba umwinjira? Ahubwo papa,
ndikumva uri gutinda mu bintu ahubwo mva nkubwire wowe ikintu cyo nagira ngo nkubwire nge nagira ngo mbikumenyeshe ngiye nafashe umwanzu kuko njewe nimba ntamboka hano sibyo ntatambuka hano ku muhanda ngo dore ngo amuhungu wa mayira ngo amurumbiye ngo ikigoryi ngo dore imbwa ngo dore iki giye byo ndabirambiwe rero nimba niboneye umugore akanyereka ko azampindurira ubuzima ikagenda ubuzima buhinduke nanjye bareke kunyitimbwa nge nabaye imbwa muri karitsiye umuhungu wa mayira imbwa bubu gusa ibyo bintu wabisobanurute rero nge uwo mugore yambwiye ko nta kintu atazama ibintu byose aza muri make agiye guhindura ubuzima ahubwo papa ngewe ahubwo tangira uhanagure ka gakote kawe mu kwezi gutaha n'ubukwe uzarongorwa kwiki hase kucyo ushaka gufata ibintu ukabicurika nzarongora ntago nzarongora ubuse warubatse ubuse ufite amafaranga kuri konti oh ibyo ngibyo bizagenda biza bizagenda biza umva ahubwo mva nkubwire nge nshaka ko ningera muri rurarugo nzahita mba umunyabwenge ibintu byose nkabishyira ku murongo ku buryo nyine nawe azambona amakambo n'amiterambere kamburamiterambere akavuga ati nashatse neza oya nako nashatswe neza umva ibyo ni amatangazo wari uri kumpa ntabwo wari uri kungisha inama oya nyine urumva papa nyine urumva mba nyine umubyeyi hari icyitwa umwanzuro hari no gusaba ibitekerezo muri make nta bitekerezo byanjye ukeneye ariko muri make nanjye ntabwo nakubwira ko mbishimiye oya nyine urumva nagaruka kuvuga ngo nabitekerezo byanjye nkeneye ariko papa ni ukuri pe nanjye ubwanjye narirambiwe rwose mbabarira unyumve pe nabwiye ari yo nzira wakagombye kuwuhitamo se koko mba ndi kuvuga ngo ejo uzabona akazi nibura ujye utaha unzanire icupa ryo kunywa kandi izo ari zo nzira zo kubona akazi amafaranga akaboneka n'iryo cupa ukajya uhora urifite buri munsi uko witsamuye ubuse ko mwabonanye uzanye iki oya urumva nyine biba bikiri muri process nyine nawe ubyumva ubundi we warindiriye tukabanza tukabana ko ibintu byose bizahita bihinduka ubuzima ukabona reka njyewe ngira utuntu nikorera gusa njyewe umenye ngo ibintu ngiye kubishyira ku murongo shano none nimara kubana nawe do nzagenza parike imodoka hano hano abantu banyise imbwa ngo umuhungu wa mayira n'imbwa umuhungu wa mayira n'imbwa igihe nazaba nta n'icupa nta kintu akira ujya urenze bya segeza reka njye ntacyo reka ntakire ariko ibyo si mbese reka njye kureba kwa gakwerere ko bafite urwagwa mana we semame yagiye heka tuzamo twifotoza sinzi ibintu nari ngiye twagiye umva rese areka mbe ntekereza ngo nawe umushyire rutonde yari turaho ako mana ko wazi unyigira ngo wa mugani izi bino mbyigagi hindura none ngiye kugufotora igice igice oke ibuzo byatarudata njwa nkora posite abaye umva tureka tujye selfie basi si tuzapostinga hela none se wowe uzapostinga he kandi nabwo nkora gupostinga kuri whatsapp ubu ndashyushye ndashaka yashyira kuri whatsapp janono nawe uzagukira nawe uzagukira Mama, je vous apporte. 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 Je vous ap
Oya, ubwo muzigeze ku kazi kwa vuba zirakeneye. Ndakuvugisha ntari. Sawa, bakobwa banje. Muze mu. Shit. Vera. Vera. Bakobwa, bakobwa se bakobwa bawe.